gusuhuzanya ikuriye kandi abantu b'Imana babyitaga ibintu bya shetani. Niyo mpamvu mje mise mbona yuko ibintu biti bya shetani ibintu bimwe ni imitwe na bino byo kugira gutya babyitaga ibya shetani, ariko aba pasiteri aba bishop n'aba papa bose bari gushyiraho bite bigaragara ngo rimwe na rimwe hari igihe tujya mu burokore tugahenengere tugahinguka mu bujiji, ariko umuntu aringa umusaraba agahinguka mu bujiji. Nimba utari umuhanuzi ukaba utamuvuga utumutse pasiteri, mwani magambo wowe umugisha wawe uri hanze hariya, niwo nawe ugomba kuyabona ukazana icya 10 n'amaturo tukakirya. Mwenyuraho gatoya tukakirya. Ahantu mu mudugudu w'amahoro nafashe ideni rya 400 nkwepa nk'amezi 2, noneho nkora ikosa aho nakweperaga naho mfata ideni rya 200 ibiceri 600 narakwepye nzarika kurya amabara ya yose ukayabona. Burya umuntu wishwe n'inzara namureba no kumasana itamumenye. Burya ariko nureba gutyo muri kiyo kabone imikororombye iraje ukumva utangiye gututubikana, menya yuko kakubayeho ubwo inzara iba yaje. Uyu munsi cyo koze wenda nkufite nka miliyoni 10 nagukwepa. Shuti za Afrimax TV ndabasuje mu bice bitandukanye mureremo kandi nizere ko mukomeje kugenda mumererwa neza munongerwa n'ibiganiro bitandukanye tubategurira hano kuri Afrimax TV, ari nako mukora subscribe kugira ngo ibyo dukora nyine mukomeze kugenda mubibona. Uyu mwaka dufite akazi kenshi kandi gakomeye, ari nako dukomeje kugenda dukora ku bwanyu. Muri kumwe na Ngabo Jules Jean Pasteur. Uyu munsi tugiye kuganira ku ngingo ivuga ku bintu bitandukanye tugenda tubona hirya no hino hano umunsi ku wundi, ariko cyane turagaruka ku busumbane tubona hagati y'abakire ndetse n'abakene. Tuzi ku isi twenyine n'abakire n'abakene, abantu batandukanye mu byiciro bitandukanye barimo, ariko tubaza kugenda tubisanisha n'ijambo ry'Imana, aho turi kumwe n'umukozi w'Imana ugiye kudufasha kubirebaho, kubiganiraho ndetse no kugira uko tubirebaho cyangwa se indorerwamo tubirebamo n'uburyo tubyumvamo. Tudatinze rero mwiriwe neza. Mwiriwe kandi muraho mumeze neza. Turi amahoro turashima Imana. Abatangira rero wibwira abadukurikiye. Banyita Apotre Mutabazi cyangwa se Apostle Mutabazi. Ndi umwanditsi w'ibitabo bigera muri 33 bigiye bitandukanye, nka 7 cyangwa 8 mu Kinyarwanda, kandi ibitabo bindi bisigaye 26 cyangwa se birengaho gatoya ni mu Cyongereza. Ubwo rero ndi Apostle kubw'umuhamagaro, ndi journaliste kubw'amavuta, nkunda kuvuga ngo je suis journaliste par l'onction bitari par profession par l'onction. Ubwo hari uburyo mba mbikoramo butandukanye, ko ikintu cyose kijyanye no gutekereza no kuvuga ubwo mba ndi iwanjye. Ubusanzwe nari ndi engineer en construction. Ibyo bita bivuga ngo kuki utabikomeje cyangwa se kutari kubikora, nuvuga ngo buri muntu wese afite ikintu Imana yamuremeye, kandi icyo kintu iyo ukiyobye uraruha uravunika. Niko nanjye nari kujya muri football, ariko siyo nagiyemo, uretse ko yo itina kwereka kutayishoboye kubera ko ujya mu kibuga bikanga. Rero ubwo nanjye habayeho uko kuntu ko kudevia kujya muri construction. Wenda iyo nza kumenya umugambi w'Imana ku buzima bwanjye nashoboraga kuba kwiga kwa philosophy cyangwa se psychology cyangwa se leadership n'ibindi bintu bijyanye gutyo, cyangwa se na public speaking, kuko ubu ngira ibigambo mbwira abantu ngiye ubushobozi bwo kuvuga amasamu ntacecetse ntanasubiye muri byo natangiriyeho, kandi icyumbaje cyose nakiboneye igisubizo mu yandi magambo. Rero nahise wow, kuva rero mfite toni ibigambo reka nyohereze kuri YouTube channel, noneho ngiye mbire kurira ku bantu nabo baruhuke mu bwonko. Ikindi kandi bafashwe kubera kurumva harazamo n'amavuta, harazamo n'ijambo ry'Imana, none na bya bigambo byose ugasanga ndi journalist n'ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Abantu bo mu Rwanda bamenyeye ko iyo ukoze umurimo w'Imana ukaguhira ushaka guhagariraho, ariko tuza abakozi b'Imana nk'aba Bishop TDX usanga ari ayobora mega church muri Amerika, ari ikintu gikomeye. Uba ari umuntu ukize cyangwa ufite ubushobozi, ari ugasanga arakora film making, arakora film, ugasanga ni philanthropist, ugasanga arakora n'ibindi bintu bigiye bitandukanye, arakora ibintu bya consultants, ugasanga afite nk'ibintu 8 akora kandi byose akora neza kandi yinjizamo amafaranga. Ikibazo rero ntagaruka kwinjiza amafaranga. Iyo umuntu akoreye amafaranga abantu baba buriya ntagakora gukunda amafaranga, no, ni ugukora ikintu kuko Imana yakuremeye kugikora, then amafaranga akaza agikurikiye. Ni icyo kibazo cy'abakene buriya, uretse amagambo abantu bakunze kumenyeraho, no wenda bamwe bakayafata neza abandi bakayafata nabi, ngo naravuze ngo abakene babana n'abakene, barabyara n'abakene, bakigana n'abakene, bagasura n'abakene, bakicara n'abakene, bakagira ubushuti n'abakene, bakajya muri restaurant z'abakene, bakajya no mu groupe de prière z'abakene. Ariko nta nubwo ari cyo kibazo cyonyine. Abakene bahora bavuga amafaranga.
iyo basanze imodoka yasaye ngo baraduhangaye niyo ngo we nta nubwo areba ngo uyu muntu reka tumukure muri iki kibazo arimo tumukure muri isayo namara kumugeza wenda ku muhanda bwe ariko se boss ubu nta kintu udusigira we aza amafaranga yari mu bwonko bwe bahora batekereza amafaranga bavuga amafaranga ariko in the end ntayo babona ese bayatekereza kurusha abakire ntabwo batekereza amafaranga ubundi abakire banyaho ntabwo batekereza amafaranga nk'umuntu ufite Facebook ntabwo atekereza amafaranga we atekereza gukemura ikibazo kiri mu isi vuga ati wenda ndabyibuka witwa Jan Kum wakoze Jan Kum na Brian Acton bakoze yitwa WhatsApp Jan Kum yaturutse muri Ukraine bo bari muri Yahoo muri 97 bari bakoraga muri Yahoo yari akantu k'akabazo baricaye bakajya bareba uburyo Yahoo ikora ama publicité bakavuga no ibintu byo kuza wamamariza mu muntu yifunguriye email uzanye ibintu mukubitaho umwamamarizaho wenda urabona ko na Facebook ikunda gukora ibintu by'ama advert sponsored pages ukabona zikujeho bo baravuga no hari umuntu ukeneye ku networking of someone kandi ikintu ntakeneye ko umutura ibyo kwamamaza kuko na WhatsApp ishatse yakamamaza ariko byatumye bo bavuga ngo ibi bintu birabowaringa byo kugira ngo uzana ama advert yatura ku muntu baravuga ngo reka dukore noneho indi platform cyangwa se net application aho umuntu ashobora kugirana ubusabane n'umuntu we kandi nta muntu umwinjiriye ngazanemo n'ibintu byo kumwamamarizaho urumva ko bo aricara akareba ikibazo buri ikibazo cyose n'amafaranga ku bacuruzi ba nyabo ni money ukiye ko zino za sanitizer batari kuzigurisha se hanyuma abakire mu Bushinwa abahungu bari gucuruza abakire bo ntago bari kwirebamo nk'ikintu cyo kubyaza umusaruro abakire ariko bari creative abantu no bakire bari stack acuruza ibiraya akagomeza mu biraya bikanahomba abiraya ariko umucuruzi ubundi wa nyawe umugabo umwe gutya yigeze ikibazo mfite ngira ibigambo byinshi nuwe ndaza kwirwanaho ijambo uraza kuri burahano ariko nta kibazo twagiye naze numva n'ubundi amasaha kumva ndicaye ndi comfortable ahantu twicaye harimo na creativity ubundi yino bita creativity ubundi nta mwaposo wicara nakwicaje nyine urambabaje iyo situation ije uhita wiyadapta ugahita ushaka uburyo uhangana nawe ugahita ushaka idea ngo gusuhuzanya ikuriye kandi abantu b'Imana babyitaga ibintu bya shetani niyo mpamvu mje mise mbona yuko ibintu biti bya shetani ibintu bimwe ni imitwe na bino byo kugira gutya babyitaga ibya shetani ariko aba pasiteri aba bishop n'aba papa bose bari gushyiraho bite bigaragara ngo rimwe na rimwe hari igihe tujya mu burokore tugahenengere tugahinguka mu bujiji ariko umuntu ari umusaraba agahinguka mu bujiji kandi ubundi ku musaraba ni umucyo kuko Kristo ni umucyo ariko noneho apotre ndagira ngo kamwize kano gatekerezo narinzanye umugabo umwe wo muri Amerika nimbuzi inkweto n'imyenda byanditseho Tommy yagiye mu Buhinde agiye kuruhukirayo ari kumwe n'umushuti we bose bariga kuri university bagezeyo babona abantu bambaye ibirenge mu mujyi umwe w'Ubuhinde ukennye barangije ndarareba bati tuva ahantu handurira indwara bati abo bantu bibirenge niki bose arabahamagara babaza ngo se aho hantu ameze hate baramubwira ati hano hantu umwe arababwira ngo hano hantu nabakene ngo nabakene ngo nibiki ariko muri ibi byose uwo witwa Tommy we ikintu yari yakoze yari yabarebye ahita atekereza ngo bano bantu umuntu azanye inkweto yabakoreramo amafaranga ubundi abakene n'abakene ntabwo batekereza kimwe niyo bareba ikintu kimwe bareba televiziyo Rwanda bose bakareba inkuru imwe ariko umukene baje ngo mwabonye iki umwe akubwira iki undi akakubwira iki biterwa n'iki ndaza kukigusobanurira scientifically ni ubushakashatsi nakoze ubwonko bw'umukene babuprogramye kwabwo n'ubwonko bw'umukire programye kwabwo ahubwo ninde ubuprogram bw'iprogram par défaut burya ibintu ducamo biraduprogram iyo umuntu wenda nk'urugero umuntu akuriye muri Boko Haram ukuntu ubwonko bw'umuntu buteye kubona umuntu ari gupfa babona nk'ikintu gisanzwe ariko wewe wakuriye nk'umugipadiri ukabona umuntu akubise undi wishimye unikavu tuvuga abantu n'abagome ariko umuntu akuriye muri Boko Haram ubwonko bwe bwarabaye programmed bukamenyera crime nuko ngo rero abantu bagomba kumenya ngo n'ubwonko bw'umuntu ashobora kuprograma akabutega to program your mind for richness or for success ushobora no guprogram ubwonko bwawe ku buryo ugomba kumukira byanga bikunda kubera yuko abantu gukira no gukena umuntu abihitamo ubundi abakene bari kwisi babihisemo n'abakire bari kwisi babihisemo ariko bamwe bagerageza kubitazira ngo ngo ni Imana yabishatse ngo ubushake bw'Imana iyo bigize mu kirokore rero ibintu byose ari ubushake bw'Imana ibintu byose n'ubushake bw'Imana niko Imana yabishatse ariko ubukene bw'abantu abenshi baba babuhisemo simbuze ko Imana idashobora kuguhagarika mu gihe runaka kuko hari ikigutegurira ariko iyo yari yabikoze amaherezo urahava ntago Imana ishobora gutegura kushyira mu bukene butarangira ukazapfura umukene rero ibyo ngibyo mbe navuga ngo uwo mugabo ndangije inkuru ye yageze muri Amerika
ava yarangije gushushanya akantu k'agakweto gakoze muri plastique ukuntu gashobora gutwara nk'idolari rimwe cyangwa se rituzuye neza mu kugakora. Arangije agenda ajya ku ruganda rumwe rukora ndumva ari Nike yavuganye nayo, avugana na barabwa ati uru rukweto mushobora kudukorera tukarujyana mu ko nabonye abantu ari clientele miliyoni na za miliyoni kandi nta nkweto bafite. Ngiye muzaye mukora urukweto, buri rukweto nzafataho izi percentage, mwebwe namwe nk'abarukoze muzafata aya ngaya. Bakora contract, nyuma y'umwaka umwe ishuri ataranarirangiza asubirayo ajyanye exemplaire nyinshi. Ubwo urumva nyine zirangana zafite abantu biga isoko, bahita bareba igitekerezo cye barakiga, barangije bavugana nawe, uruganda rukabona ayarwo, Tommy akabonaye. Uyu munsi noneho Tommy ni uruganda, noneho it's a company ubwayo. Uzabona bari ya Michael Jordan, ntago Michael Jordan akora inkweto, ni Nike zizikora zikandika Michael Jordan, ikandika Jordan 23 twaraziguraga, twarazikundaga. N'uyu munsi basketball ndatekereza ko bakizikunze. Ibi byose bishatse kuvuga iki? Iyi si iri guha amahirwe abantu batekereza creatively, to think creatively. Umuntu ureba abantu bambaye ibirenge agahita abona yuko ari isoko, naho uyu bareba akabona ko ari abakene, uwo si umucuruzi. Uwo nguwo akeneye kwiga akarangiza akajya gushaka akazi ku kwezi. Reka rero nk'byandi makuru, abantu biga bakaba bahanga mu ishuri ntabwo bakunda kugira amafaranga, abantu bakunda kugira grade A. Uzareba abantu bize ari abahanga mu ishuri akenshi babura amafaranga, akenshi ntabwo bakunda kuba n'abayobozi. Bituruka kuki? Byose nyine bituruka nk'urugero, iyo umuntu yize urumva watubwiye ko gukira no gukena n'amahitamo umuntu akora. Noneho urumva umuntu n'umuhanga, ko bikose umuhanga n'umuntu unatekereza neza, kuki bo bagwa muri icyo cyobo? Hari difference hagati ya knowledge and intelligence, and intelligence is not about the intelligence is not about knowledge, it's about the imagination. Nubango abantu ubuhanga n'ubumenyi n'ibintu bitandukanye. Abantu benshi rero mu ishuri bashobora kuba abanyabumenyi bakanarenga bakaba abahanga mu byo biga, ariko bakabura ibitekerezo bihanga cyangwa se bitekereza aricyo twinjiza mu cyo bita ubwenge, kuko ubwenge na application ni gushyira mu bikorwa bijya bintu by'ubuhanga. Ndaguha urugero, umuntu agira ubwonko bw'iburyo n'ubw'ibumoso. Ubwonko bw'ibumoso bukorana n'ikintu cya logique, gushyira mu gaciro, bugakorana n'ikintu cyo gufata mu mutwe, kurundamo ibintu. Abantu rero biga bagakunda kugira amanota menshi, baba baratoje ubwonko bwabo bw'ibumoso cyane. Ni nkuko umuntu hari se nabyita ngo yaterura icyuma agateruza akaboko kamwe kakabyimba cyane kandi ntikabashe kugira kuba developer muscle ntizi develop. Nuba ngo ubwonko bw'iburyo nibwo bukora imagination, nibwo buhanga. Aba bantu baba peintre baba niyo mpamvu ukunda kubona abasani bakunda kwambara ibintu biri bizarre cyangwa se bitandukanye n'iby'abandi bantu bakunda kugira. Niyo mpamvu ushobora no kubona Apotre Mutajwe ko nambaye nk'abandi Apotre. Nuba ngo iyo ukunda gukoresha ubwonko bw'iburyo ugira tendance yo guhimba ibintu byose uri gukora cyangwa se kuzanamo ikintu kidasanzwe. Ikikuje mu mutwe ugira tendance yo kucyambika umubiri kikabi bikorwa. Noneho rero kugira ngo umuntu akire bisaba gukoresha ubwonko bw'ibumoso n'ubw'iburyo icyarimwe, ariko cyane cyane ubw'iburyo, kuko iyo umuntu akoresha ubw'ibumoso aba fitinga kugira ngo ajye kwa kazi bakamuhe agakore atahe. Ariko koresha ubw'iburyo niba utekereza hari ahantu nashyira icyokezo ibirayi nkajya mbisiga, kandi ubwo agakorera hari nk'umuntu nzi rwose akorera nka miliyoni 2 ku munsi mu birayi ahantu ujya mu Ruhengeri, kandi nta doctor afite, abakoresha ahubwo usanga afite za masters. Nuba ngo wakoresha ubwonko bw'iburyo bagakoresha ubw'ibumoso. Iyo rero umuntu akoresha ubwonko bw'ibumoso nawe yabarize menshi, umuntu wize make ariko ukoresha nakutaragiye mu ishuri ukoresha ubw'iburyo aramuyobora akamuha akazi akamuhemba agakira, kuko abanyambaraga barakora cyane, abakire abanyabwenge bagakira. Abanyambaraga barakora cyane, abanyabwenge bagakira. Niyo mpamvu rero navuga ngo abakire n'abakene ntago batekereza kimwe. Hanyuma ndashaka tugaruke no kuri kiri bavuze amahitamo abakene baba bahisemo bagakina n'abakire, ku buryo ayo mahitamo bayakora gute? Amahitamo menshi dukora muri ubuzima tuyakoresha igice cy'ubwonko cyitwa unconscious mind, igice cy'ibitekerezo bihishwe cyangwa se bitazwi, kandi icyo ngicyo ni icyo kituyobora umunsi ku wundi. Nuvuga ngo ibyo ukora ntago ari ibyo wowe uzi mu bwonko bwawe consciously. Niyo mpamvu umuntu afite Bibiliya ibyanditsemo atabikora, kubera ko ibiriya bintu byanditswe muri Bibiliya iyo bisoma bijya muri conscious mind. Ariko noneho iyo ubashije kubivana muri icyo gice twise intekerezo, Bibiliya cyita intekerezo, tukabimanura tukabijyana muri icyo gice bita umutima. Bibiliya banga ko umutima w'umuntu utekereza niko ari. Nuvuga ngo umutima w'umukire ukuntu utekereza bituma akira, umutima w'umukene ukuntu utekereza bigatuma akena. Nuvuga ngo rero hari n'ijambo muri rivuga ngo umukene n'umukene ngo bose ngo bariye ku kintu kimwe, ngo Imana niyo yabaremye. Iryo jambo rusomye wumva Imana n'ugoza iri jambo nukuduhinja
hatagira ubyumva nabi ni nko gushaka utujijisha kuvuga ngo umukene n'umukene ngicyo bahuriye ngo bose ngo Imana yabaremye ubuse iradusobanura ko ari umuntu uvuga ati Imana buriya bari yarabakunze yabona umuntu azamuye inzu shango ya muntu ngo shanga Imana yamuhaye umugisha ngo ya muntu abantu twese dufite umugisha abantu twese dufite amahirwe ahubwo amahirwe yawe ahari saa yanjye cyangwa se nkunda kubwira abantu nkabwira cyane cyane nk'abantu bakijwe nkababwira ngo iyaba uriya muntu wakize kuriya nk'urugero ufasha abantu 10 cyangwa 100 bitewe nuko nabo wabasha kubona babakire ukabaza ibyo bakoze bose bakabikubwira warangiza byose ukabiteranyiza mu bwonko bwawe mu bwonko bwacu ni nk'imashini ukabice ukabicugusa warangiza neza ugakamura muri kwa gucugusa ugakuramo uruvange rwa bya bintu nawe wabona ibyo bakorwa cyane kuko abantu bakize ibyo bakoze yaba nawe warabikoze nawe warakize ariko ikibazo barabikoze ntiwabikoze hari umuntu usanga akubwira ngo ngarakennye nta n'ijana afite nubasenga tubibona cyane rero nuko ngo se wowe ntiwizi urabizi kutizi ntuzi gukora amandazi ntuzi gusuka ntuzi guca inzara ntuzi gusiga verine uvuga kari n'ibyaha ntuzi kudefiriza uvuga kari n'ibyaha ntuzi everything none ko hari umuntu utarize nkawe wagiye akajya mu kinamba akava mu kinamba agashaka perimi ya moto perimi kuyibona kubera ko atanize provisoire yakoze n'inshuro 20 ayo yose yari amafaranga asoraga uwo wari kurya neza cyangwa se uwo wari wicariye iwawe mu rugo uri mu misozi usenga ngo bazazamuka ngo bajye mu mwuka rimwe ariko muzajya mu mwuka muguruke mu kanya gato mujye mu ijuru ntago muzaguruka mujya mu mafaranga ngo mu kirano mu isi nimba wahisemo kuguma mu ndimi uvuga indimi mu mwuka wahisemo gukena ariko nuhitamo kujya mu mwuka ugasenga ariko warangiza ukanakora ubundi Imana itanga umugisha kandi biriya tubwira ngo umugisha Uwiteka atanga uzana ubukire ngo kandi nta n'umubabaro yongeraho ariyo mpamvu njye nigeze mbwira Imana ndabwira ni njyewe warampamagaye menya kuri Imana ivuga ariko ubwo wanyikoreje nk'Imana ivuga reka nkubwire ikindi ku mutima ndamutse mpfuye ndi umukene nateza mbuto yaje mu ijuru uzi yaranje muri iyi si nkene ariko nsoze nkize uzabishobora se oya ubwo njye nicyo navuze nicyo cyari kindi mutima buri abantu turi mu isi dushaka kugira na konore n'ubugoryi bumwe na bumwe ariko nta kuntu yaba yanditsemo ngo umugisha Uwiteka atanga uzana ubukire ngo ngembe muri ubuzima ndinde mpfa ndi umukene nta kuntu yanditsemo ngo umukiranutsi ibyo atunze bizaragwa n'abuzukuru be ngo mpfe umwana wanjye ntamusigiye n'igihumbi kuri konte numve ko nta kibazo byane ngo umuntu ngo urubanza rwakunaniriraga umwana ariko ari ibintu abantu baba bafite unanone Bibiliya kabanga umuntu wa Uwiteka akicisha bugufi ngo none n'ubukire n'icyubahiro no kurama rero ibyo ngibyo byanditswe kandi twigisha tugomba kubibona live ubundi ubukire tubona kuri iyi si n'ubukire Bibiliya ivuga ni bimwe ku mirongo igiye itandukanye kandi myinshi ni bumwe nk'ahantu mu migani 8:17 bavuga ngo nkunda bankunda kandi abanshaka mwete bazambona ngo ubukire n'icyubahiro biri iwanjye no gukiranuka nabyo ngo ngendera mu nzira zo gukiranuka no mu nzira z'imanza zitabera kugira ngo ntungishe abankunda n'uzubiko bwabo muri Living Bible iravuga ngo those who loves and follow me they are indeed worthy I feel their treasuries niyo ngo ntago ari ikinyoma ntago ari ibintu byo kuvuga ngo nibyo mu mwuka ubukire bwo mu mwuka abakora babona bakennye bagerageza kujistifya ubukene bwabo ibintu bimwe akabyita ngo ni mu mwuka Yesu yaravuze ngo umuntu nankora datazamuye icyubahiro ninde wakubaha nta na 500 ufite ninde uzi yakubaha n'inzu ya 5 bari kuyigusohoramo ngo nimba rero umuntu nakorera Kristo azamuye icyubahiro Paulo nawe yavuze ati tugaragara nk'abakene ariko dutungishije benshi we make other people to be rich ngo ubundi umuntu ukijwe neza bitari bino by'idini afite ubwami bw'Imana mu mutima we uretse no gukira bwo yakabaye umukiri ukiza abandi bakire kurugero turebye nka YouTube abantu bayeshi bayikiriyeho ngo nyiri kuyigira akiza abandi bantu ari ku rwego rwo gukiza abandi bantu nawe n'umukozi w'Imana ngo mu buryo bumwe afite imikorere y'ubwami bw'Imana muri we njyewe nyunda kwira abantu babwira ngo ubwami bw'Imana impamvu mutabusobanukiwe nuko mutigeze mushaka kumenya gukonjiga verbe ko travailler muri passé simple puisque imparfait mbese Imana itanga umugisha nigeze kukubwiraho ariko Imana itanze umugisha iguha mu mafaranga atavunje amadolari kandi atavunjirwa ku isoko iryo ari ryose kuki Imana itanga amadolari kandi bisobanuraza kubyumva neza erega nabwo ngo hano mfite ibigambo sinzi hano nzabishyira ariko nzashaka uburyo mbibyaza umusaruro Imana iguha amafaranga atavunjijwe ndetse utanajyana muri forex biro yose ngo wavunjwe haba forex biro imwe ku isi iyavunja ayo mafaranga igwa mu mugisha ni forex biro bita taravaye wambwiye uti abantu babakine n'abakene ntibatekereza kimwe biturukayo bikorwa par de faire ariko kamubwira ukuntu bikoreka urugero hari agace kaba mu bwonko hano ugana inyuma gafite inch ebyiri kajya ntabwo nubwo kangana n'urutoki kajya kungana gutya inch ebyiri abazi kuzipima mu Rwanda dukoresha centimeter ariko abazi gukoresha ingero z'inyamerika bita inch gafite inch ebyiri kavumbuye mu 1949 muri University ya Harvard
hariya muri Amerika. Ntago aribwo Imana yakaremye irema umuntu, ariko noneho bo bakavumbuye no kumenya imikorere yako muri 49. Ako gace ni nk'agapolisi k'ubwonko, cyangwa se dukoresha ijambo bounce, abantu bagiye mu tubyiniro muri clubs and on ntukabaza Apotre ko yagiye mu kabyiniro byateza mbute yaje ari akoreka nubwo nabikundaga baye, ariko najyaga ndarayo kera ntarakizwa, kera nkifite inote zanjye. Ureka iby'ubu ngubu twageze muri Kristo bakabitwigisha nabi, tukagira ngo ari gutunga inote byatuma tutajya mu ijuru. Ariko tuzagire debate ubwayo, nze nayiteguriye, ntaza kwinjiramo ikantwara umuntu iminota myinshi, no kuko ndi no kwivuga nihuta, unihuta amagambo menshi naburamo ibicumuro, none ugasanga sinabivuze uko biri. Urabiza abantu ba comment na ba criticari buri umupira nambaye kuva ntazanye costume uraza kuba ubyumva ntuhari. Noneho ariko aka gace ko mu bwonko kameze nka bounce w'ubwonko. Iyo umuntu wamugize umurinzi ahantu, araza akareba abantu, akareba nimba bujuje ibisabwa. Nk'urugero, umwana utarengeje imyaka 18 bamwemera kwinjira muri boîte, wenda babikoze barenze ku mategeko ya leta. Impamvu yamushyariye no kugira ngo ahagarike abo bantu. Bigeze bansora muri boîte rero ngo nasinze, kandi ngiye kuva mu bwana sinigeze nk'inzoga mwene diakone. Ariko nari mfite ukuntu nicara gutya ngo nshaka gutera akavuyo ndi mu kabari. Najyaga yongeye nyine nakunda kugira umuco wo kujya mu kabari mfite miliyoni mu mufuka byibuza, kuko nari mfite inoti zanjye nubakisha. Nkafata 500 nkashyiranga push bombe zikiriho, nkafata 500 nkashyiranga ayandi nkashyira deshire zitarazanye. Nari mfite kabutura yacitse umuguno gutya kuva no kugera ivi ryose rikajya hanze. Niyo mu gitondo naga ni directeur general wa engines ku mugoroba nkandi umugegera ku buryo mu muhanda ndebye avuga ati mpuye ni ndabyibuka rwose. Najyaga umuntu na polisi zikanyongoza zikamfata. Noneho mbese nibango nagomba kujya mu muhanda nzi ko mfite icyangombwa cyanjye cyo kuza nanjye nkahora n'abajura muri Dobani nahatuye. Abajura tugahura bari kwiba nk'umuntu bakwiba live ku manywa, cyangwa se nka 2 z'ijoro saa 3 abantu bari kunyuraho. Noneho nacaho hari kuna abajura kubaza ngo mwana ngo bitese, none nkahita mbasubiza ni ntari bitu ntabwo ikiri gutese. Noneho bagahita ngo kope ngo turimo turayahiga mwana. Ngo bari kwiba umuntu ndi no kubireba barangiza ngo kope ngo turimo turayahiga. Nari mfite ukuntu mfite look y'umubandi kurenza ukuntu agira look yindi, kandi nari umuntu nari directeur general wa company yanjye mpemba miliyoni 7 mu kwezi. Urumva nago nari umugegera, ariko nagiraga look yabo. Nakundaga gukora ku buryo ndinda nsinya contract nta muntu ubonye isura yanjye, kubera ko nari mfite imyaka muri 21 nta muntu wagwa contract ya miliyoni 40 cyangwa 100. Ariko nyina nakoraga ku buryo nihishe inyuma ya nimero za Atlant, kuko nayitunze mfite imyaka 19, narangiza nkazajya guhura nawe nje gusinya contract. Noneho topic nayo tuzayigarukaho, ariko nari nshatse kugaragaza ngo ako gace gakora gute. Mu gihe kitarenze umunota ubwonko bwakira information cyangwa se amakuru angana na miliyoni 8 bytes miliyoni 8. Mu gihe cy'umunota mu bwonko bwawe, waba ubizi cyangwa utabizi, hinjiyemo amakuru ageze kuri bytes miliyoni 8. Ndavuga ngo gigabyte megabyte. Ngo reba bytes miliyoni 8 za buri munota. Ku munsi gashobora kwakira miliyari ya bytes, ama gigabyte cyangwa terabyte menshi cyane. Noneho rero ubwonko ntago bwemera ko ayo makuru yose yinjira mu bwonko, kagenda gasa nakayungurura, akavuga ngo this is important, this is not important. None ubundi ako gace kitwa reticular activating system. Nuko kajya muri Google kandikamo ngo reticular activating system RAS, yatabona ako gace batamubwira amakuru yako. None ikibazo nge nkita kaginga, kuko ntabwo nafata interuro yako kantu ngo nge nkora nkita gutyo, kandi ni karekare kandi gatoya. Ndabona akaginga, reka tukomeze nkita kaginga. Ako kaginga naho kabera kaginga ku mukene kinjiza amakuru agomba kumugira umukene. Niyo wamba banditse ngo afite bazongererwa, ngo kandi ngo badafite ngo bazamba uko nibyo bari bafite. None ku mukire gahora kamuha amakuru yatuma akomeza gukira. Ako gace nicyo kibazo cyako. None rero nakoze research, none nshyira hanze uburyo mu gitabo nise The Shortcut to the Promised Land, inzira ya bugufi ubusamigera ku masezerano. Buri abantu benshi bazi ko ibintu by'Imana bigomba gutinda, abantu bazi ko kugira ngo inote nyinshi bigomba gufata imyaka myinshi. Igifata imyaka myinshi no kugira ngo ubwonko bwawe programmed. Rero amagambo makeya, ako gace gaprogramwa gashingiye vuga ngo this is important, ni ibi nibyo by'ingenzi kuri uyu muntu. Rero gashobora uyu munsi kazi kiba ari byo by'ingenzi, ejo ukazagakina imitwe. Reka nkoresheje ijambo rivuga ngo kugakina imitwe, kakahindura settings. Byose rero ngerageza mu bintu ngenda nkora, mu conference ngenda nkora, ngerageza kwigisha abantu how to do it, ni gute wabikora. Ako gace nyine karikoresha cyangwa ni wowe n'ubundi ugakoresha? Ubujiji bw'umuntu nyine katanazi kagafite, akeka yuko kikoresha, ariko weho ushobora kukagenera ibyo gakeneye kugira ngo ki program. Urugero, iyo turi mu rusengero tukabwira abantu ngatura amafaranga, hari ijambo riri muri Bibiliya rivuga ngo
ngo umukire navuga ko ari umukire ngo kandi n'impumyi nivuga ko ireba ngo n'umunyantege ntiyavuga ko ari umunyembaraga. Nta kindi bari kuvuga kuri ako gace kitwa reticular reflecting system. Kubera iki? Iyo uri umukene ukavuga ndi umukire, icyo bita positive thinking na affirmation. Iyo usomye igitabo cya Think and Grow Rich cya Kyuriya Hill. Umuhungu ndamwibagiwe ariko izina rye rancitse birantangaza. Nubango iyo ugisomye uhita ubona yuko hariho ukuri mu byari yavuze. Iyo ukoze is affirmation ukomeza kubyatura ka gace kaza kugeraho ntago ari umunsi umwe 2 3 5 igihe runaka. Niyo mpamvu mu bintu byose ku isi mu bintu by'imyizerere ntinyanda kuramutsa Mariya na Rozari, kubera ko umuntu wavuze Rozari imyaka 30 niyo wakora igitangaza umuriro ukamanuka. Ikintu kimwe Rozari gifata nk'ukuri sinavuga ngo iki nk'icyo yumvanye Imana imwibigirira live bicaranye, kubera yuko abarasubiyemo ndakuramutsa Mariya rimwe buriya Rozari gira ndakuramutsa Mariya 150. Ubwo bivuze ngo nimba yarabire pesi 150 buri munsi byibuza igihe cy'imyaka 30 nuwanga ubwonko bwe ako gace k'ubwonko kafashe ibyo bintu biri muri yanda kuramutsa Mariya nk'ukuri kutavuguruzwa. Ubwo ntabwo mbyinjiyemo cyane nshatse kuvuga ngo hakari wavuze there is a power in repetition. Ayo magambo horo usubiramo. Niyo mpamvu urugero umuntu akubwira ngo uri imbwa 2 3 4. Icyo nshatse kuvuga ngo ashobora kugukosereza ka gace kakagira kagasettingamo ko uri imbwa cyangwa ugomba kubimbwa. Nuwanga aka gace k'ubwonko karasekeje mvuze ngo ndi Imana mutabazi sindi umuntu navuga ngo ndi Imana inshuro miliyari 10 hari inshuro zageraho none nkatangira none kumva nanjye ndi Imana. Nicyo kibazo kiri ku muntu, ukuntu umuntu aremetse ibintu byose byabo ubugoryi byaba n'ubupfu yabyizera kandi yabigenderamo. Birashoboka ko noneho muri bya bitekerezo by'ubukene umuntu yiremamo cyangwa se by'ubukire umuntu yiremamo ashobora kubivamo akinjira akava mu cyiciro kimwe akajya mu kindi. Of course uko icyo nacyo umuntu akwiye gukora cyambere. Hari abantu bagira ngo iyo ukennye ngo ikintu umuntu yagombye gukora cyambere ngo nuko gukiza cyangwa amafaranga. No, ikintu yagombye gukorera gikomeye nuko uhindura uburyo utekereza, to change the way you think. Niyo mpamvu ndakubwira abantu nkababwira ngo ubundi umuntu muvindimwe mwakaye muri no mu cyiciro kimwe cy'ubudehe cyangwa se ari munsi yawe ho gato, ariko usanga ari umuntu mu cyiciro cya kane cy'ubudehe agasanga ari umuvandimwe we utaragira n'igare uba mu cyambere bishyura mituweli. Ubundi ibyo ntabwo byakabayeho ku bantu bizera Imana. Kandi niyo batakwizera Imana n'umuntu ufite umuco wa Kinyarwanda abavandimwe barazamurana. Biravuga ngo inshuti zibaniwe byose kandi umuvandimwe avukira kuri abandi makuru. Ariko ese ni gute wazamura umuvandimwe ni muri mu cyiciro cya kane cy'ubudehe wakari mu cyambere? Ikintu ukora ku buryo akoresha imbaraga ze ariko agakoresha ubwonko bwawe. Wowe muri cano ukamubwira uti petit friends ashaka kuzamura, ariko ndashaka kugira ngo ujye ukoresha ibitekerezo nge nguhaye wowe ubikora uko exactly nkuko nabikubwiye. You think for him and agakoresha amaboko ye. Ariko ikibazo cy'abo bavandimwe nabo bari hasi ashaka ngo mwana ngo umuntu mwagize inote mwashaka ngo kutufata nk'abakadage. Ariko ikibazo nimba utari kadage se ko nta note ufite. Ngo rero tuza shyira umupira hasi ukoresha ibitekerezo bya grand frère nimba kurusha inote. Anayo mpamvu ubona abantu bafite inote bakunda kwa bakuru b'imiryango, chef de famille. So ni ibintu biri by'ukuri mu by'ukuri. Hanyuma babikomojeho ko hari ijambo ryo muri Bibiliya rivuga ngo bafite bazongererwa abadafite babura na duke abadafite babura na duke bari bafite. Hariya ririya jambo muri Bibiliya yanditswe n'Imana niko bavuga. Imana ashakaga kuvuga iki? Cyane ko ryanavuzwe na Yesu. Buriya nari abandi twagira ngo baravangiwe. Yesu yabaga afite amagambo ari fresh atuyorutse ku mutima w'Imana. Ni nayo mpamvu muri bazimwe na zimwe bayandikisha umutuku nk'uvuga ngo none aya ni Nyagasani wayivugiye we ntajya avangirwa rero cyase ntajya akoresha amagambo atariyo. Ririya jambo abantu bakwiye kuribona mu buryo Yesu bagomba kwanza akareba turi kwinterpreta Bibiliya no fite maîtrise muri theologie. Byanga bikunda rero kwinterpreta Bibiliya abantu benshi babikora nabi. Urabanza ukareba ibyo yavugaga yabigiraga bande, abo yabwiraga ashaka kubabwira iki, none ukaza kuva ko yabwira gushaka ngo none se uyu munsi bishatse kuvuga iki kuri twebwe, none ukabihuza n'ubuzima bwa buri munsi ukabijyana mu isoko, none ukabihuza na situation murimo. Ariko iyo ukomeje kubisoma bikaba bya Dawidi na ba Mephibosheti bikaba bya Yehoshafati, usanga abantu bari no gusinzira bari kwayura kubera iki ari kumva ari ibintu bimeze nk'ibitamufataho, ariko ugomba kubizana bikicira muri ubuzima bw'uyu munsi. Noneho rero Yesu yararimo abwira abantu ngo ufite azongererwa kandi udafite azakwa n'ibyo yibwiraga yuko afite. Ni ukuvuga ngo
bishobora gusobanura ibintu byinshi ushingiye ku cyo kuba yashaka kubwira kirya gihe, ariko uyu none dubihuje n'ibijyanye n'ubutunzi. Iyo umuntu afite ubutunzi bumufasha kuba ashobora gushaka ubundi. Reka mvuge ngo ufite ibitekerezo azahora yunguka ibitekerezo kandi yahora yunguka amafaranga, ariko udafite ibitekerezo ahubwo n'ibyo yari afite hazaza situwasiyo zimucange, nizimana no kumucanga n'udufaranga yari afite tumushireho. Ariko no muri iki gihe navuga ngo ufite azongererwa, udafite azabura n'utwo yari afite. Iyo umuntu afite amafaranga, ayo mafaranga ashobora kuyakoresha agatuma agira inshuti nyinshi. Iyo umuntu afite ibitekerezo, bishobora kumuza n'abandi bantu bafite ibitekerezo bakamwungura ibindi bitekerezo. Urumva yuko umuntu agomba kugira ikintu cya base gito agira. Ririya jambo ribwiye ngo umuntu yari yahaye itaranto ngo arayitaba, ngo abandi itaranto bahaye baragenda bayibyazamo indi. Nubango rero nushaka kugira ngo icyo wari ufite kiyongere, kamfata urugero, ngira ibigambo ariko uko mvuga biriyongera, ngira amagambo menshi yo kuvuga kandi menshi yubaka. Cyo ntabwo mvuga ibigambo bibi cyangwa se bisebanya cyane, ntabwo mvuga ibintu byazohaba. Ariko nanone ukuvuga hari abantu mutwigishe ko kubwiriza ngo ubwiriza neza, ahubwo rero kankubwira. Umuntu umwe twaduteyana bita Karembure, basigaye bayita Wembley. Ubwo bumva ko izina ryaho ryarasirimutse, hasigaye yitwa Wembley. Ubwo urumva ko umuntu ubimubwiye ko tuyi Wembley yumva ko asobanutse. Aho hantu rero biti Wembley nigeze matura, uretse ko nahagira amateka mabi ntuhambaza ibintu byinshi. Urabona nigeze gukwepa ahantu mu mudugudu w'amahoro, nafashe ideni rya 400, nkwepa nk'amezi 2. Noneho nkora ikosa aho nakweperaga naho mfata ideni rya 200, ibiceri 600 narakwepye. Kigiye wari ufite wanganaga gute hari rya? Nari mfite imyaka nibuza 2012 na 11 hafi aho ngaho. Nzarika kurya amabara ya yose ukayabona. Buri umuntu wishwe n'inzara namureba no kumasahita mumenye. Burya ariko nureba gutyo muri kiyo kabona imikororombye iraje ukumva utangiye gututubikana, menya yuko kakubayeho. Ubwo inzara iba yaje. Uyu munsi cyo koze wenda nkufite nka 10 nagukwepa. Cyangwa ufite nk'ebyiri cyangwa nk'imwe, ariko uyu munsi nabanzi ko ejo ndayibo yabona. Rero umuntu ava kuri akajya kurundi, ariko nanone bisagugira ngo uhindure imitekerereze. Haba hari ubujiji ruri mukabusohokamo, kuko ubujiji buri wese ashaka kubwinjiramo anytime, ariko akabusohokamo. Rero impamvu mvuze kuri aka gace nuko nari nshatse kuvuga ku kintu kijyanye no kuvuga ngo ufite azongererwa, udafite nawe azakwa n'ibyo yari afite. Sibyo tuba turiho. Nubango rero abantu bakwiye kwicara bakumva yuko ibitekerezo ubasha kubigira. Icyo gihe hari umudamu twaduturanye, nyine dufite ibibazo bimwe, ubukene bungana cyase ndi hejuru ye. Urumva rero umuntu ukwepa Katresa akakwepa na Deza, none ukaba ari umuntu uri hasi yawe, urumva ko noneho we no gusabirwa. Buriya muri iki gihugu harimo abantu bari kuri tekeri, niko tubyita muri terime technique y'umurimo nkora, mbese abantu bari ku bukene bw'umwimerere. Rero ari Rode Bar, iyo na n'indi terime ubwo tuba tuvuze witwa Mephobosheth, ari Rode Bar kwa makira, ahantu hasuzuguritse, ahantu ari ubukene n'umubabaro ukomeye. Noneho ko nari ndi mu nzu ya 20 ngira amezi 8, madama ngira nama kujya mu ya 7. Reba inzu ya 7 muri Kigali nawe urabyumva ni hatari. Ariko noneho uwo mudamu yabwiye Imana ngo arashaka, Imana yamuhaye ubutumwa ngaze kubwira abantu muri quartier y'amahoro, mu mudugudu w'amahoro. None abwiye Imana ngo sinzi kuvugira, mbwa ngo ndaza kubikwigisha. Iramubwira ngo genda uhagarare hariya mu dusantre hagati ndaza kubwira. Ahageze iramubwira ngo teraro 3. Ijwi riramubwira nk'umuntu nyine wumva ijwi y'umuhanuzi. Buriya ijwi ry'Imana kuryumva bibaho. Nimba umuntu atararyumva ntibivuze ko abandi bataryumva. None arangije ateraro 3, abantu nka 5 baramwikiriza. Byari nko mu rukerera nka saa 11. Abantu babyutse kare baramwikiriza, abandi bamwikiriza mu nzu zabo. Nese watera rero abantu bakukiriza ntugire icyo babwira, atangira kuvuga. Ubwo nenshaza kugaragaza uburyo iyo uvuze ari 3 nandi magambo yo kuvuga iminota 30 araboneka. Rero ni mu ubwo buryo ufite yongererwa. Iyo ushaka kugira ngo ibyo wari ufite byongere urabikoresha ubwabyo. Iyo ushaka kugira ngo uri nk'umuririmbyi indi uzamuke mu rwego rwo kuririmba, urabanza ugafata n'ibirimo na inspiration zimwe ukabanza ukazisohora, ukagira uturirimbo ukora. Akenshi turimbo twa mbere tuba tubi, ariko noneho uko ubikoresha bigenda byongera. N'amafaranga rero nuko nguko, iyo umuntu afite amafaranga biroroha ko yongererwa, kubera ko icyambere ubwonko bwe aba buri gutekereza neza, buri gutekereza nk'ubw'abanyamafaranga. Icya kabiri aba afite access yo kwicara n'abanyamafaranga, kuko nimba ari ikintu abantu bagomba kumenya, nubwo abantu bamwe babikrititse abandi bati guhakata abakene, nkavuga ngo nugenda n'abakene uzaba umukene, ntibabanze bamakanye ko umuntu agendanye n'abanyamagambo atamunyamagambo.
nibanze bampakanye ndahita mbereka imirongo ya Bibiliya. Pawulo yaravuze ngo ntibakabashuke ngo kugendana n'abantu b'ingeso mbi byonona ingeso zanyu nziza, niyo ngo no kugendana n'abakene byakangiza ubukire bwawe. Arongera uwanditse imigani nawe aravuga ngo ugendana n'abanyabwenge azaba umunyabwenge. Ntabwo yavuze ngo ubana n'abanyabwenge, nshobora kubana nawe ntagendana nawe. Bino bintu umusanga umuntu yakoze ikigare n'abantu. Ese ubundi umukene kundi mukene mukora ikigare ngo kimara iki? Basi wenda nimba uri umukene kora ikigare n'umuntu ufite moto ugiye umwogereza cyangwa imuhanagurire umusigire Simonize agoye kibiri. Oya tujye tubwizanya ukuri. None se murasigana agahinda kanyu. None se ubundi mwicaranye mwese ntawe ufite akawunga mu rugo, mwicaranye mwese ntawe uzi business y'ikinyamakara, mwese ntawe uzi ikijya mbere, mwese nta nuzi icyavuzwe kuri internet ko ntawe ufite smartphone. None se mu by'ukuri wagerageje kumwifura ukagerageza kwegerana n'abakurusa, ariko kwegerana n'abantu bakuruseho bisaba ubwenge bwinshi, kubera ko nta mafaranga ufite. Icyambere ni muri bwicarane nuza wambaye nabi nk'imbo, uragerageza kushaka kenda ugafure ukamese ni ukaba kamwe ariko ugashyire ku murongo. Ikindi nimba wenda n'urugero nk'abarakora ikintu bakunda kuzira, usanga yambaye tisi za zamani zimeze nka Tokyo za kera, ashobora kuba ukiri muto utazi za Tokyo na za Tagara, ni imyenda yanditse amateka, na za Fubu hakurikiyeho na za 50 Cent. Urumva ko ntangiye kwegera mu byavuba ahangaha. None ugasanga ashatse kwambara Tokyo, ashyira ishati twitaga wambonye, ishati yabaga ifite ibara rimwe ariko ukayireba iri nko ku kabindi ka kiri ukayibona. None ugasanga ashaka kwambara gutyo, agashaka kwinjira mu bantu babakire kandi babajene barangura China. Abo bantu bafite kundi kuntu bambara. Uzi ko ushobora kwambara t-shirt nk'iyi ngiyi wenda baraguze 800, ukambara kandi gakoboyi gafite ukuntu kameze n'akantu kagakweto kagakorteze ukuntu wakinjira mu ati uyu muntu ni umusirimu, s'il vous plaît. Wamara no kwagera none kandi ukajya uvuga ukava nk'amakongereza. Mu Rwanda rero tujye tuba update. Uyu n'umuntu Karori waturutse ku kinyamakara yitwa Karori yageze mu Kigali bamwita Sharire, none amaze kugira inote miliyari atangiye kujya China bamwita Charles. Ibintu bigenda bihinduka. Ubwo rero hari ibintu byinshi ushobora gukoresha ubwonko bwawe neza ukabasha guhura na ba muntu w'umukire. Mwakicarana umukire utari kumwe ubundi kuko bakena kuko badakunda ibintu byo amafaranga. Mushobora no kwicarana, hari umukire twigeze kwicarana turya ibyo kurya dufata ji na ji twishyura 70, kandi icyo gihe nari nkiri hasi ariko twari twicaranye. None se twicaranye dukorana iki? Iyo umukire aticaranye n'undi mukire yicarana n'umuntu ufite ibitekerezo w'umunyabwenge. Noneho rero ugerageza gutyaza ubwonko bwawe n'ibitekerezo byawe, mwavugana kumva urafungutse. Noneho kuba mwakicarana ko umuntu wese buri abakire nta rwo akunda guhora mu ikoraniro ry'abandi bakire atarushaho gatoya. Abakeneye abantu amera nk'uwiyemeraho. Buri muntu wese agira katanansi ko kwiyemera kugira ngo ababwiye ngo ngo shanga mwabana mwe ngo nguze ukuntu twajyaga tujya. Ariko muzehe ajya tubwira nakuze nsanga bamwita umukire, sinzi nimba ari umukire ariko nakuze nsanga bamwita umukire. Ati urabizi ku bwaba bano ba mirongo ati buriya ni generation imwe natwe twajya ducuruza ku bwa Idi Amin Uganda. Ati buriya twajyaga tugenda, ati abasirikare ba Idi Amin bigeze gushaka kutwambura ndi kumwe n'umushuti wanjye. Ati bari 8 bose turakubita tubambura imbunda turazijugunya, kandi ko barabikoze. N'abantu bagira gurugomo cyane. Imana ishimwe ko nge navutse ndi intama nakunda gukubita, ariko manza yakiri muto yarakubitaga kavuna. Ariko urumva umuntu wese abashaka kugira ngo abone umuntu aganiriza inzira haso yakoze kugira ngo agera hari. Mugabo umwe umupresident wa Amerika yigeze kuva numva nimba ari atari Lincoln yabari nka Frank Kennedy somewhere there, ariko ndumva ari Abraham Lincoln yaravuze ngo amahirwe asekera the hustler, abantu b'impirimbanyi, ngo ibisigaye ibyo basagutse imisagukira y'impirimbanyi niyifatwa n'abategereza. Don't wait, ntugategereza amahirwe ngo yategereje ngo amahirwe azansanga hano. Ambara neza uyateguze, yabwiye tuwa amahirwe yengeye kuguhiga muri iki Kigali nimba ubamo ndakubona. Nuba ngo rero abantu bagomba kuva mu bunebwe. Abantu bakennye buriya harimo ubunebwe mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Hanyuma hari abasenga cyane bavuga ko Imana iba yarababwiye ibintu runaka, bategereje amasezerano azasohora gutya na gutya, uzatunga indege, uzatunga butike, uzajya hanze, akicara ategereje iryo sezerano. Imana rero ntabwo igisubiza ayo masezerano. Umugabo bita Tayisire Antoine, pasteur twubaha dukunda twese, hafi ya twese mu gihugu, yaravuze ngo ngewe ngo sinzi ko Imana y'amasezerano ry'igare ngo nditegereze imyaka 5, ngo ahubwo nge najya mbika 500 ya buri munsi mu mwaka nkagura igare. Suko Imana idatanga amasezerano, ariko mu bantu bagira amasezerano benshi babigiramo ubujiji.
ugasanga aricaye gutyo azi ko ngo ibintu bizaza bigahita byitura aho ngaho. Ariko impamvu Imana iguha amasezerano no kugira ngo ikugayidinge kuyobore kugira ngo udatana nkanjye bari bagiye muri construction. At least uyu munsi nzaho ngomba kwerekera. Ariko iyo ngiye gutangira YouTube channel ntago bigombera ko ngibanza ikavuga. None se ko mbona ibigambo mbifite ikaba yaravuganye nanjye nsigaje iki? Uko abandi se babivuga ntago ubireba. Nimba na short course ukeneye genda uyikore, nimba ari kwiyugura ukeneye genda ubikore. Nkuko icyuma gityaza ikindi umuntu aricyaza mugenzi we. Ikibazo cyaba bakene nyine nuko bahora barcyazanya n'abandi bakene bakaryazanya ubukene, ngo basigana ubukene. Rero icyuma gityaza ikindi biravuze ngo umukire yagusiga ubukire, ariko nujya kwikubeta ku bantu bahora n'amatiko bahora n'amagambo, abantu bakora bwaka barokore bagira amagambo arizo ntibayagira, ariko nta kindi gituma bayagira nuko nta idea z'ibyo gukora baba bafite. Ifite ibyo gukora ntibabona umwanya w'amagambo. Rero amasezerano arahari koko, amasezerano y'iby'Imana yabwiye abantu arahari, ariko maze gushyingura abantu benshi bayafite. Yewe hari umuntu yajyaga ibwira ati ndi Uwiteka ngo nzaguha imodoka, nzakwagura, nzakugirira neza. Bagiye ntayo babonye. Yaguye ku mazi, ayo makuru yaramenyekanye, yapfuye nta nigara atunze, hariya ku mazi ibyumba. Ubwo rero abantu nibagenze gake, iyo amasezerano ubuze ubwenge upfa dasohoye. Hanyuma abavuga ngo hari abasenga n'ubundi bavuga ngo iby'Imana biryo warambije abarambiwe batashye. Ibyo ni ijambo rimeze nk'iryo bavuga ngo inzira z'Imana zirenze imyenzi ya supanete. Hari ukuntu umuntu ibintu bimucanga agahita ko atira conclusion cyangwa se yanzura ibintu. None si cyambere umuntu abaho imyaka itarenga 70, ikindi utangira guhabwa amasezerano sometime ufite imyaka 20 cyangwa irenga. Noneho ntago Imana izaguha inyama ugeje imyaka 30 utagifite amenyo yo kuyirya. Kuvuga ngo ufite isezerano ubwo ibyo mbivuze kugira ngo nundi numve ko nanjye ndabifite. Sindi umuntu upinga amasezerano nanjye nyafite. Hari n'ibyo yambwiye byasohoye, nibi byose biriho ni byasohoye, birahari pe byasohoye. Ariko noneho abantu nibabe maso, bamenye ubwenge mu cyitwa imvugo y'Imana, bamenye uburyo umuntu ayinjiramo, bamenye uburyo umuntu ayikandagiramo. Naho ubundi uwo muntu twaramushyinguye, hari n'abandi habari impamvu. Ibyo nk'umwigisha impamvu nyine Imana iduhamagara no kugira ngo dusobanure abantu kubera ikibagurya ibikubera ikibagurya. Rero amasezerano y'Imana iyo ukiranutse ukagira kwizera arasohora. Bibiliya iravuga ngo bakundwa, ni muri Petero, urwandiko rwa kabiri rwa Petero ibice 3:8, ngo ijambo rimwe ntikasobe ku munsi umwe ku Mana nk'imyaka 1000 kuri twebwe, kandi imyaka 1000 kuri twe ni nk'umunsi umwe ku Mana. Ngo umwami Imana ntabwo itinze isezerano ryayo nkuko abenshi bibwira yuko ritinze. Petero yari abizi ko abantu benshi bibwira ko Imana itinze amasezerano, ngo ahubwo itwihanganira. Nabwo Imana ndabwira ni iyo ndege uvuze hagati y'imyaka 50 na 30, nitugeze imyaka 30 ntarayitunga nzabara ko ntanakitunze, nzayitangira gute ndambika hasi, ubwo ibisigaye bizabwirizwa n'abandi cyazo bibwiriza. Kubera ko nimba tubwiriza ntago tubwiriza ibintu duhimba. Rero nimba babwiye abantu kuzagura indege ari yabikubwiye, ntago mwakinaga imikino, nta nubwo muri gukina ibintu byo kubeshyabeshyanya, bigomba no gusora tukabibona. Kandi n'umuhanuzi ngajye yemerwa ari uko ibyahanuye bisohoye. Ibyo rero byose nge urabona na ini channel twubaha dukunze Afrimax, ariko nka channel mfite ni ya Gikristo Christian, ariko nayivanze mutwe tuntu twanjye nawe watwumvisha. Umunsi ushobora gusanga nagiye muri education, umunsi gasanga ndi kuvuga sinisi na integral, kugira ngo byose bihurize hamwe kutuzanira ibyiza. Ku ibintu by'umwuka barifashe bijyana mu mwuka babihenengezayo. None ariko ikibazo uri gusenga mu mwuka Imana ikaguha amafaranga, kandi amafaranga uzakura mu isoko. Reka rero duvanga ibintu by'umwuka n'iri soko n'iyi business n'ubu bwonko, kuko nabwo turagenda nabwo n'imiterere y'abantu n'ibindi bintu bitandukanye. Sonde aho bitaniye iby'Imana n'iby'isi, hari aho bitaniye ko hari abantu bavuga ngo isi ni ya shitani, Imana niyo mu ijuru. Ibyo hari aho bitaniye. Bibiliya yabanga isi n'uzuye n'iby'Uwiteka. Nta bintu shitani yaremye hano, nimba babyita ibya shitani bazabime nibarangiza bajye mu ijuru. Kujya mu ijuru no gupfa, ubwo nimba bazajya mu mugozi simbizi. Ariko nubango ibintu abantu batwigishe nabi. Ubundi ahubwo umuntu ukijwe neza yakaba ari we muntu ufite inote nyinshi, yakaba ari we muntu ufite icyubahiro cyinshi. Urugero Baburahamu bari bubashywe mu bihugu kugeza bavuga ati ariko se mwaje muri bakava mahanga none muradukiranye. Isaka ngo yabibye mu gihugu cy'Igerari, kandi icyo gihe hari inzara ikomeye cyane, ngo muri uwo mwaka yaziruta inshuro 100. Uwo mugabo ngabo umukire agenda arushaho kugeza aho yabaye umukire cyane. Niyo mpamvu kuba utari umukire kandi uzi Imana, ntuzashake kubereza ngo umuntu Imana yabihisemo, wowe wabihisemo. Ahubwo reka mubwire ukuntu wabihisemo, ntiwize, wabizi kutize kutiga, kandi kubera ko so yabyaye abana 9 ariko bangari mu mwuka,
ngo barango handitswe ngo babyare boroke buzurisi kubera cyanditswe interprese nabi abyara abana 9 ntiyabajyana mu ishuri ntiwize ntiwajya no mu Kinamba ngo uwoze imodoka urangije ugiye mu Kinamba uhita ushaka umugore ufite imyaka 20 nabwo kandi mubyara abana 3 utarageze imyaka 24 noneho ntiwabonye n'udufaranga wasagura two kugira ngo ukorere perimi abandi bakora perimi ujagaraye bamaze kugira actros ujagaraye none rero ngurirwa ku misozi ngo hari ikintu Imana yavuganye nanjye ngo none se nimba ari ikintu Imana yavuganye nawe it's okay genda wige film making ubwira Imana uti ndashaka kugira ngo nubake kariyeri mu kintu cyitwa production ariko ikibazo ko wavuze yuko na production utaproduce raga cyangwa se reggae cyangwa se zuke cyangwa se afrobeat kubera ko imyizerere urabona ko imyizerere agenda itukwensa itubloka kandi tugomba kugira dominion cyangwa se influence muri isi cyangwa se imbaraga rero gukira abantu b'Imana bazi Imana neza bakabifata ntibatandukanye ntago bitandukanye ubundi Imana yuzuye mu buzima bwose mu buzima bwose no mu mihumekere no mu migendere no mu misimbukire Imana iri everywhere iyo rero umuntu atangiye gusora Imana mu bintu akabanga ibi n'iby'Imana ngo birase n'ibyiki niyo ngo ubumana bugomba kugaragarira mu bintu byose habwa abantu bavuga none se nimba usenkambira ko ufite umugisha mwinshi ngo mwavuganye n'Imana ngo mufite amavuta sawa nimba utari umuhanuzi ukabutamuvuga utumutse pasteur mwani magambo wowe umugisha wawe uri hanze hariya niyo nawe ugomba kuyabona ukazana icya 10 n'amaturo tukakirya mwenyura gato tukakirya hanyuma ariko turabyemerewe utagira ngo ntago ari bihimbano bamwe bavuga ngo ntago ari inda barabyemerewe ni uko iyo umuyobozi wa leta umushahara ufashe akubaka igipangu tumwita yibye nibyo yemererwa kubera akazakora rero uyu muntu genda ugura igiti cyavoka uvuga uti ngiyewe ndakiguza ngiye kugitara none ujya kugicuruza ariko iyo abantu bacuruza ku miti bakongoka ku cyo utacururiza ku miti y'agakiza cyangwa se y'umwuka wera ukasengera avoka uvuga uti meya zicaho azigura zijyana mu rugo bazitonora bazirya mu izina rya Yesu ubwo iyo misengere ahubwo niyo nshaka ku bantu uvuga uti ngiyewe ndabona abantu bambaye ibirenge Imana ashaka kuzagira uruganda rwa boda ukamara imyaka 5 aricyo kintu usengera uvuga uti ni gute nakora uruganda rwa boda ni gute ukavuga uti iyi voka bagomba kuyirya ukavuga uti umuntu uri buze wese rero uwo nguwo agomba kuyireba akabona ni kinini akabona nta n'ikibuto kirimo kandi se ni gute umuntu yavoka akamana ikibuto ariko uri kubisengera kandi ibintu twatuza amagambo nkuko umuntu atongera amagambo akagufata w'umurozi ni nako nayo magambo yatongera umukiriya yaza akabona ngo yongo dore avoka itarimo ikibuto kandi ntago ari kukireba noneho waba no gucuruzwa atangira gukoresha amahame ya Bibiliya bango ineza y'umuntu n'imutera gukundwa umukiriya yaza akabona ufite ubugwa neza yo akavuga ati uziko ndi kubona umuntu disi ufite umutima ari kumbwira nkumva neza kubera ko abantu baturutse mu Rwanda babatutse nk'umugabo aturuka mu Rwanda mututse mwahuruka muzanira icyo bita ineza none rya jambo ryitwa ngo ineza y'umuntu imutera gukundwa kuko warishyize mu bikorwa bikabyara ko ushobora gusanga azavoka zawe ziguzwe ndetse ugasanga zikugejeje kure rero ibyo bintu abantu bagiye bateka ibigori ugasanga arakorera 50 ku munsi mu bigori bitetse kandi ikibazo nabandi bakabizi kakoramo ibyo 50 ntibagiye kubikora sanga teka urugungururu gashira gateka urwa kabiri abantu bakabishyira ukuntu bakabizengurutsa ahantu gutya muri gahunda rero ibi byose ndabivuze nko kuvuga ngo abantu nibakoresha ubwonko bwabo use the brain use both sides of your brain nimba abantu bashaka kuvuga ngo bakire nese icyambere hari abakire batiza banakandagira ishuri hari abatazi kwandika izina ryabo wowe uze integrale warize sinisi warize cosinisi warize factorisation none se nimba bidashobora kubyara amafaranga bikumara iki nabo ngo ngo kwiga ntacyo kimaze no birakimaze ariko bigufungura ubwonko kugira ngo wige gutekereza ariko nujya hari hanze ukagira ngo ko ufite ziriya nyuguti ngo nibihata no kwicana impamvu nabikunze birimo message hari abagiye umuntu kuvuga ngo mfite maîtrise niyo nagira doctorat na za PhD 300 hari umuntu usanga nimba yize doctorat yumva katakicara kuri aka kantu ariko se ukicaraho bigukora doctorat yawe bigukora professorship yawe ntago bigukora nta nubwo byakuraho inote zawe buri abakene n'ubakunda kwipamba byatara kubitamo suit nubona umuntu ushaka ukunda gushaka ukabya mu myenda akenshi hari igihe bari umukene niyo ngo ashaka kwemererwa mu myenda yambaye n'ibindi bitandukanye ariko iyo umuntu we azi kimurimo niyo mpamvu usanga umukire araza yambaye ibintu ubona wowe nta gaciro kabyo ariko niyo umurebe uhita ubona ko ari umukire kubera iki biba mu bwonko byanakuye ngo ntibatekereza kimwe donc confidence aba yifitiye akinjira muri hotel umuntu ahita amureba agahita avuga ati umuntu byanga bikunda aparitse imodoka kandi atari munsi ya miliyoni 40 hanze byose biragenda bihuza n'ibyo nagiye mvuga ntago nkunda kuvuga ibintu afitiye gihamye nubwo rimwe na rimwe yivuze wirukanka umuntu yumva usobanura hari agakritika commenting ariko ni ibintu mbana kore research ni ibintu mbafitiye ubuhamya yo mvuga ubukene narakennye
nkwepa ibiceri 600 by'ideni nkajya ngera saa 3 ntegereje kugira ngo bwire nceho nirukanka. Iyo mvuga rero no gukira nuko nabonye ko amafaranga umuntu hari igihe yakorera akaboneka iyo yatekereje neza kandi agakoresha ubwonko bwe neza. So rero genda wegera abakiri bafite ibitekerezo byabakijije ubibarahureho, ubwenge burarahurwa, nurangiza ugenda utekereza. Utaratekereza ngo ubwonko bushyuhe, ugatekereza byandi batekereje bajya kubikorwa kubitwa, ukongera ugatekereza ibintu bajya kubikorwa kubitwa. Buriya ikintu ndusha abandi bantu bose bo mwisi, ushaka gukora projet 20 mu kwezi zitandukanye, nzishora amafaranga zose zihomba mu kwezi, kandi ugasanga nta bivuga ngo never give up. Iyo bimbwiye ndaseka nka were, kuko jewe ubwanjye Jackson bigeze kumubwira ngo umuziki ngo wavuga ikiravuga ngo I don't do music, I am the music. Niyo ngo naye ndabanga ibintu bita gutsindwa, ngo byuvuga ngo never give up, that's me. Wikirwa ubimbwira ibyo nibyo ngewe. Rero nabyo navuga ngo gukira abantu niba bihitamo bazakira, ariko nanone hari igihe udafite ubumenyi ukeneye. Buri ikintu cyose udafite, umuntu umwe yaravuze, pastor w'inshuti yanjye ufite hotel muri Kampala, yaratubwiye ngo reka mbabwire ukuntu murabona amafaranga. Ikintu cyose udafite nuko utazi uko cyaboneka, wegereye wakibonye mukaganira nawe wakigeraho. Rero nawe icyo ngicyo kigire igitekerezo cya cyase, ugire ubutumwa mu bintu byinshi navuze, uvuga ngo icyo ntafite nuko ntazi ko cyaboneka. Noneho wegere nk'uryo ushaka kujya hanze, urabanza ukabwana n'abantu bari muri diaspora bagiye hanze, tekinike zabo nyine na zazindi bakazikunosheraho. Byanga bikunda wenda ari tekinike ziri irigo, ariko n'iziri legal. Ati buriya iyizira gutya na gutya gutya na gutya, ushize amafaranga kuri konte gutya na gutya, iyo gusabye muvoma do konte. Byanga bikunda wewe wanciye muri process ya ku advising aho. Ariko none sere abakristo benshi babwirizwa n'umuntu ukennye kugurisha atari danje, niwe babwiriza every day. Kandi ngo n'umucuruzi yaza kubwirizwa akabwirizwa na wa wundi. Ntibanabindure one day ngo batuzanire umuntu umurokore cyase umuvuga butumwa ko umucuruzi, wenda bakanashyiraho igiterane cy'abacuruzi, wenda bakanatubwira ati muzinjire mwishyuye amafaranga. Ariko nituza tukabwirwa umuntu uri kuvuga ibintu abamo, nk'umuntu ngiye kubwira ibintu byo mu murimo w'Imana, nzi tekinike zose zo muri uyu murimo, ku buryo hari n'umuntu uri kuganura gutuburira mbireba ku buryo nanakubwira n'ukuri arakurangije. Kubera iki? Umurimo mubayemo full time. Nuko nawe buriya tekinike zo muri media cyane cyane yo kuri YouTube uraziza. Hanyuma tugane ku musozo, ari shaka ko dusoreza ku kantu ugeze kugaruka uvuga ko impamvu abakene bakena nuko bagendana n'abakene, abakire bagakira uko bagendana n'abakire. Ubwo icyo kintu si cyo cyo kwakira gukura ubusumbane bukabije buri kuvuga cyane muri iyi minsi hagati y'abakire n'abakene ku isi. Icyambere abakire bo ntuzigere utegereza yuko bagwa karibo mu ruhando rwabo nimba babona nta kintu ufite bagukeneyeho. Cyokoze numenya kuvuga utugambo turyoshye dusetsa nk'utwakanyombya wenda bazakwemera, ariko nuba nta kintu uhagaze neze nari ubwenge ntabwo ari amafaranga ntayo, nta kiraka wamuha, nta makuru wamuha. None se mu by'ukuri arakwiyegereza ati shaka ikintu gituma umukire abona ko akeneye kumwegera. Kandi ikindi buriya abakire bakunda icyubahiro, kandi ntabwo umuntu yakiyubaha. Buriya reka nkubwira, nimba unashoboye ibintu byose isome ku itama turebe, ntabwo byashoboka. Ubu nini uzahita ukenera wa wundi witwa Evelyn cyangwa se nuza kuzajya bikora. Bivuze ngo n'uyu mukire akeneye icyubahiro kandi ntawakiyubaha. Niyo mpamvu n'Imana ibikeneye ko tuyipangira icyubahiro. Uyu mukire rero ko akeneye icyubahiro, umwaprocinze udafite umwanda ku mubiri no mu bwonko bwawe. Ko igihe umuntu atagira umwanda ku mubiri ariko mu bwonko harimo umucafu, noneho numwegera azavuga mbonyaga umutima, reka mbyite unconsciously muri we imbere nawe atazi, azarati mbonya agango ngomba kubwira uburyo ndumuhatari. Icya kabiri ku cyubahiro, yewe we hari ukuntu muganira mwagana gasha fata bitanu utege moto sha, ariko ubwo kuri side mwari makano gushaka kuyemera kwereka kafite note, wamara kuzifata ukamupangira icyubahiro gipima wenda nk'ibiro 300, ukagipima kabisa ukagikora package ukakimupangira. Ashaka guhita ariko sha ndashaka kuzakwereka ahantu hari umuntu nzaguza nawe sha, yakwereka imikorere sha, ariko byose ari kubikora kubera iki? Uri kumwubaha kumva nawe yongeye ibiro, kuko nuko umuntu aremetse. Abantu bakunda no kubwiriza abantu ngo nibo bakunda ibyubahiro, nawe ariko mwabaye muti umuntu ukunda aremetse akunda icyubahiro. None nimwe mucyanga mu gipangire mutabazi, nta muntu ukunda kuvugwa nabi,
buriya nubona umuntu ari kumuvuga muri social media akikaruma ntago ari kwikaruma buriya hari uko yabigenza yanakuboroka nase ntago uharasinga umuntu akakuboroka none umuntu wese akunda kuvugwa neza umuntu wese akunda kubahwa rero byanga bikunda uyu mukire nubwo afite inote akeneye umuntu umwubaha so rero ushobora kwihuza n'umukire icya kabiri you respect you submit to him ukamwubaha none ikindi ushobora kumwegera ariko ukamwegera umukorera umuntu wese abantu bamukorera sikabiyegereza ariko iyo abona umukorera ariko uramwubaha kandi ugira ibitekerezo byiza ashobora kwemera kumwicara iruhande none ukagenda umwigisha ari icyo bita apprentissage hari n'abantu bagira ikosa akava muri leta yahembwa 500 akagenda agafata $30,000 ntumbaze nimba abatazibye leta cyangwa se aba yazikoreye wenda tuvuge ko yanazibonye neza ashyizeho na credit agiye gufunga kenkayori uri umukozi w'ukwezi ugiye kwigira umucuruzi kuko mu mutwaro ntago uri umucuruzi mutabaze n'umusivile kunyambika ranka ya general na uniform ntago bingira umusirikare rero ibyo bivuze ngo n'umucuruzi agirwawe nuko ubwonko bwe bukoze ntago abacuruzi ntago batekereza nk'abakozi b'ukwezi buriya ni ikintu ugomba kwemera nk'uko umusirikare adatekereza nk'umusivile umuntu ucuruza ntatekereza nk'umuntu ukorera ukwezi umukene ntatekereza nk'umukene umunyapolitike n'umuturage wa rubanda ntibatekereza kimwe ibyo tuzabanze tubyicare tubifate tubyubahe tubyemere noneho icyo utazi abakizi bakikwigisha urakoze cyane inshuti za Afrimax TV kambashimire mwese mwana natwe Apostle Mutabazi nawe ndagushimiye kubw'umwanya waduhaye wakoze cyane umwanya igihe bivuga ko ndibuze nkavuga ko nanjye mufite amagambo andemereye ukuntu noneho rero uzajya umpamagara buri gihe wabona uvuze nk'indi saha unyiterye mvuga ubundi amasaha 8 ntacecetse navuga 8 kandi sinasubiramo ibyo natangiriyeho buri ibyo natangiriyeho sinanabyibuka sinabisubiramo so mu by'ukuri rero niyongeye kuntumira nzaza nirukanka nzafata yihuse so God bless you inshuti za Afrimax TV kadusoreza ngaye ikiganiro ngira ngo twaganira na Apotre Mutabazi ibintu byinshi bitandukanye cyane cyane ariko tugaruka ku busumbane buri hagati y'abakene n'abakene ndetse tunabihuza n'ijambo ry'Imana tureba se kuki harimo abakira cyane abandi bagakira cyane ariko yagerageje kudusobanurira naho bituruka ndetse n'uburyo umuntu ashobora kubyigobotora akaba yava muri ubwo bukene akazamuka nawe ndetse akagera muri icyo cyiciro cy'abakire ndabashimye mwese bana natwe umunsi ku wundi kandi nkomeza kubashishikariza komeza gukurikira ibiganiro bya Afrimax TV ari nako mukora subscribe kugira ngo mukomeze kugenda mubikurikira hirya no hino aho muherereye mwari kumwe na Ngabo Jules Jean Pasteur